gute Yesu atoragura umuntu umeze nkanje abantu bose bajugunye umuntu umeze nk'incike wajya ngo nta muryango ngira umuntu utera akiyikiriza umuntu uhozwa hinduru nkanje nka wa mugani ni gute Imana itahamagaye abagore bazicayemo ya makupure tujya tubona kubiterane bana kigisha ukabona rwose bamaranye n'imyaka kuki Imana ihamagara umuntu nkanje urwikoreye ku mutwe udafite ubuhamya bw'urugo ikansukaho amavuta nyamara ruta yababandi Deka ntangire mbasuhuza mwese mukomeje kwana Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana nabane namwe aho muri mu bice bitandukanye deka ntangire suhuza abanyarwanda bari mu Rwanda suhuze abantu muri diaspora mudukurikiye Canada France Belgique n'andi henshi atandukanye by'umwihariko suhuze cyane abarundi abaturanyi bacu bashinga ntahe mahoro Eh? Uzi kirundi? Si cyane. Yes. Hanyuma abakunzi mwese mwagiye mubigaragaza ko mukunda mama Charlene. Basuhuze cyane by'umwihariko. Uzana mbashuhuze. Kandi nkunda kubitekereza nyuma nkabyibagirwa. Abarundi barankurikirana cyane. Hanyuma rwose ndabashuhuje cyane kandi ndabahobeye mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe no mu gihugu cyanyu mu izina rya Yesu. Tubatuyeho umugisha w'Imana mu gihugu cy'u Burundi. Yego. Yaba bari mu Burundi mu gihugu yaba bari nabo muri diaspora zitandukanye bakurikira Kwizera Yesu TV mukunda by'umwihariko ya ibiganiro byacu byose ariko by'umwihariko mu Charlene turi kumwe kuri uyu munsi nizere ko mwakomeje kuryoherwa n'ubutumwa tumaze gushyiraho ibice bigera kuri bitatu tugomba gushyiraho n'ibindi tugiye rero kwinjira mu gice cya gatanu aho tugiye kongera kumva ubutumwa Imana yashyize ku mutima w'amasharene nkuko yabidusezeranije murabona yuko nimba twarahereye ku cya mbere cya kabiri cya gatatu nuko nkuko yatangiye abivuga akomeje wa murimo wo gutangaza ubutumwa Imana yashyize ku mutima we n'ubundi nkuko bisanzwe twatangiye tubasuhuza ariko reka noneho atangire anasuhuza abantu bose muri rusange inshuti ze muri rusange hanyuma tubwire amakuru ye yego ndasuhuza inshuti zanjye ziri muri iki gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye nkasuhuza n'inshuti zanjye ziri mu bihugu byinshi umva ntago abantu barampamagara hari n'umuntu umbwira igihugu nkumva sinamenya no kugisubiramo gusa icyo nzi nuko namenye ko hari abantu bankurikirana bari na kure cyane Namenye neza ko hari n'abafata ibyo nigishije bakabisobanurira abanyamahanga kandi Imana igibaho umugisha. Umugabo witwa Paulo arimo arashimira Abafilipi yarababwiye ngo ndabashimiye mu izina ry'Uwiteka ngo kuko mwafatanyije nanjye kwamamaza ubutumwa bwa Yesu. Rero nimba umuntu abona ikigisho cya mama Charlene kirimo ubutumwa bwiza akagisobanurira abanyamahanga bakorana nabo wenda bakaba batumbumva ko batutabasha kuvuga ariko bagakira wa muntu nyamara nabwirije nawe yakoze umurimo ukomeye bene nkamwe rero mwafatanyije nanjye kwamamaza ubutumwa bwa Yesu Imana y'amahoro namwe ibahe umugisha hari nabandi babahirimbana yabona gisohotse agahita cyoherereza umuntu ati nyamune kubyumve Nuko rero Imana izagenda iha abantu umugisha kimwe nuko harabaza utazadukuraho umugisha azadukuraho umuvumo nta muntu ujyubuririza hanyuma ni ibihugu byinshi bajye bambwira sinamenye no kubisubiramo mbasabiye umugisha kandi ndabashuhuje ndanabahobeye mu izina rya Yesu kintu kiri kungora muri iyi minsi nuko ntabasha kuvugana nabo kuri telefone baba ari benshi cyane abanyandikira simbona uko mbasubiza nabambajije ibibazo simbona uko mbasubiza urumva si bose subiza bake yashoboye abandi nkabateganyiriza ikindi gihe mboneho n'umwanya wo kubabwira ngo uwo ntasubiza suko nsuzugura uwo ntasubiza suko muringana nuko nabuze ukuntu mbigenza
ariko nzajya ngenda mbikora ntibakivumbure bajye bihangana nyine kuko nabo wabagira ngiyewe ntago basubiza abantu bose gusa ndabahobeye cyane mu izina rya Yesu ndabakunda kandi n'Imana irabakunda nawe kandi urakoze yego se wampaye akazi ka management ngufashe akazi ko kujya ngufashe ngagusubiriza abantu ukabasubiriza ayibaze yewe ukabasubiriza yi mu izina rya ubwo se wa yewe ta ibisubizo ngira se wabibona ibisubizo ngira urabizi umva reka kugubwira ibisubizo mfite si ibyo nize ni impano Imana yampaye burya ni nayo mpamvu uzumva abantu ngo uwo mugore aratukana ibisubizo byanjye ibikomeye najya ngiye mbizana nkabishyira kuru oya nkabiguha ku ruhande nkavuga nti mabujisha dore ibintu bimeze tokora mamushaka no kunyisekereza gusa ah buri wese ayikorera imizigo ye Imana izajya mfasha basubize ntago wasubiriza byakugora kuko ibisubizo ngira nabyo mba narabisengeye yego hanyuma byanze bikunze amakuru yawe ni meza biri kugenda ubuzima buri kugenda abana bameze neza nicyo kintu cya mbere uryo umuntu akwamagaye waramutse kake nibindi hanyuma urebye ibice byose bimaze gutambuka abantu babyakiriye gute bari kubyakira gute ese biri gutanguye umusaruro mbere yuko twinjira mu kintu gice okay bari kubyakira neza kuko baranampamagara baranampamagara bakavuga bati Imana imbabarire nanjye hano narakosheje Imana imbabarire ibi bintu sinarinzi ko ari bibi Imana imbabarire gusa Imana iha umugisha abantu kandi bajye baca bugufi bihane iki Imana ibishaka biri kugenda neza kuko ikigisho cyose ntanze hari n'igihe gisohoka ntaranakireba nkabona bahise bakinyoherereza ati Imana iguhe umugisha nibo banabinzanira nibo banabinzana ntaranamenya ko byanagezeho ntaranabikurikirana ahangaha natsinzwe niyo mpamvu buryo umunyabyaha umwe nubwo nzi ko atari umwe abamamagara ni bake hari n'abantu bamamagara ngo nahereye kera mbura nimero zawe baba barambuze kandi mpari ugasanga barimo kwihana barimo baratura hari n'umuntu unyohereza audio Imana imbabarire ibi abo rero mbakunda kubi abantu bambwira bati Imana imbabarire iki usengere kinkiveho biranezeza kandi bintera imbaraga nanjye kandi ndabasengera nubwo abantu babashaka yuko umuntu abasengera ngo bumve nkaho ari ugutanga raporo ariko njyewe nzi ko mfata igihe nkabwira Imana nti ba bantu mana ba naho ntaba ntibuka izina ryawe ariko yamvuze ngo ba bantu Imana ibasha kumenya n'umubare w'abampamagaye izi n'umubare w'abankurikirana izo abo sabira imbabazi nkabasabira imbabazi abo sengera naturaho imigisha nkayibaturaho icyo nzi nuko nubwo ntazi iyo bataha niyo barara nubwo ntazi iyo baba ariko iyo sengiza aho bataha iyo nohereje isengesho kuba afite icyifuzo cy'urubyaro nk'umuntu uba warariza ati kwihangana byarananiye wenda kuko nta mwana afite umugabo wanjye anciye inyuma aragenda undi akicara ati njyewe mama shene naratsinzwe sinabaye nkawe njyewe naragambura umugabo aranta nanjye mpita nishakira uwundi ako kanya uko biri kose cyane nko muri iyi minsi ko muri iyi minsi abantu baramamagara cyane burya ibintu byose bigira ubumaro izi ntambara nagize abantu bashobora kugira ngo ntuza umugabo witwa Paulo ndi kumukunda cyane muri iyi minsi yaravuze ngo ibyambayeho ngo ntago ari inkomyi y'ubutumwa ngo ahubwo ngo nibyo bishyigikira iki nibyo bishyigikira ubutumwa bwiza kuko ari amagambo ya Refa ngo nubwo muri mwe ego nubwo muri mwe harimo abashaka gukanyaga ingoyi yanjye kongera ku ngoyi nari mfite ariko avuga ijambo rimwe aravuga ngo yatangiye umurimo ngo ni nayo izawusohoza arangije aravuga ngo ibyo ntacyo bimbwe nta n'icyo biteze kumbwira ngo kuko we icyo ategereje ni ukuzabona umwami gusa bivuga ngo imibabaro ye nta kintu yari imubwiye hanyuma rero iki kintu twari tuvuze ni ukuri ibi bintu bifite umumaro maze guhamagarwa n'abantu benshi mbere bari batuje abantu n'abana beza bari batuje mbere bigitangira baratoza baraceceka urebye bageze imbaraga kwera ibiganiro nakomeje gutanga
Eh kubera yuko Pawulo haraho yageze haravuga ngo benshi muri mwe kubwo gukurikirana ubushizi bw'amanga bwanjye ngo byatumye namwe mushira amanga mukomeza kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Hanyuma abantu benshi bamaze iminsi bamama Charlene nabonye byakubaye uko biri kose bumvise ibyambayeho kera bumva uko nihanganye ariko babyumva ariko nyamara ubu ari kubyibonera mama Charlene nabonye ibintu bikuriho ubwo babonye ibindiho ukuntu mama Charlene abantu kabamvumira kugahera nabonye nta wundi nagishe na nabonye nta wundi naho icyifuzo ngo ambwirire Imana inyigishe mama Charlene wenda sinzamere nkawe ariko Imana nange impe kwihangana ngo nabonye ibintu ukorerwa mbona ukuntu ukomeje umurimo nange umbwirire Imana sinzamere nkawe ariko nibura nange mba umuntu wihangana kuba abantu rero batekereje ko kwihangana ngo ufite nuko bakubonye kuko uko biri kose iyo ntihangana ari ukundi nari kubigenza kuko burya intwaro shitana habantu natwe yaziduha shitani so ashaka kumukorera ntaguha intwaro yanaguha support yagusupporting ariko ukamukorera ubu butumwa rero bifite umumaro n'ibintu byose bitubaho bifite umumaro kandi bifitiye umumaro Imana niyo mpamvu umuntu mu buzima bwe ajya yicara avuga ati Imana ntihakabeho nge habeho wowe iby'Imana ishaka nkuko Yesu yavuze ngo icyo ushaka kibeho ahubwo icyo ushaka ntikimbeho ahubwo icy'Imana ishaka kigere gute kibeho ubu butumwa rero bugomba gukomeza gutangwa kuko deja n'imisi maze mvuga ubutumwa kuba mpanze kubutanga bwose kandi kuri gahunda nk'iyi nuko Imana harabishaka gukiza barimo barakira rero mbibonera muri telefone ibintu babanyandikira bambwira nibyo bituma nkomeza kugira courage yo kubivuga yego yego rero byanze bikunze umuntu wese mu bintu abari gukora aba yifuza ko byagira umusaruro ariko none iyo birenze kuba ari ibye bikaba ari iby'Imana ababizi neza yuko Imana iribuze kubishyigikira rero reka nshuti zacu mbakumbuze ikiganiro cyangwa se ubutumwa igice cya gatanu tugiye kugirana na mama Charlene aho tugiye kuvuga kuri Kristo aho tugiye kuvuga kumwihariko yego nicyo gice tugiye kujyamo rero ndabakumbuje njyewe naryohewe mbere namaze kuryoherwa namwe reka nukuri nukuri ndahamya neza yuko kingi iki kiri buze kuba kimwe cyangwa se bumwe mu butumwa bukomeye Imana yashyize ku mutima wa Charlene kandi buri buze kugira umumaro ku mitima yacu twese abazabukurikira bakabyumva reka rero mbahereze ikaze hanyuma twinjire mu butumwa na mama Charlene. Okay. Uyu munsi turaganira ni episode ya gatanu buriya. Ndatanga ubutumwa bwitwa ngo umwihariko wa Yesu. Nibwo ngiye kubanzirizaho. Umwihariko wa Yesu. Ntabwo Imana ishobora gutuma umuntu ngo agende abwiriza abantu mu Cyongereza kandi atarakize. Ni Imana yigiye kugenderera abantu buri wese mugenderera mu rurimi yumva. Yego nkubu hari ibintu ntakigisha kuko nta makuru yabyo mfite ariko ibintu byose mfitiye amakuru mvuga shize amanga naho wamfatiraho imbunda ntiwambuza kuvuga kuko mfite amakuru yizewe yaho nakuye ibyo mvuga impamvu mvuze aya magambo ni kuri ubu butumwa bwitwa ngo umwihariko wa Yesu wambaza ngo bwaje buti Imana ijya kubugutuma byagenze gute ubundi kuvuga ngo umwihariko wa Yesu byonyine ntago byumvikana neza Imana ijya kumpa ubu butumwa ubundi Imana itera ibitekerezo byawe iteye nuko watekereje mu makosa umuntu ashobora gukora hashobora kuvamo isomo ribera rikabera abandi isomo kandi no mu byiza umuntu akora havamo isomo nta kintu na kimwe kitagira isomo mu byo twita ibyiza havamo isomo no mu byo twita ibibi byose havamo isomo buryo umwana uzi gukurikirana wiga neza agafata nta ibihe byose ashobora kwiga yavuye wabahaze yavuye wabashonje apfa kuba ashaka kwiga no gukurikirana amasomo natekereje kuri Yesu
Yesu namutekerejeho burya niyo mpamvu umuntu wambwira ngo ndeke kuvuga Yesu basi nge mbwiriza umuntu afata inkona nkubite ariko bandeke mvuge Yesu namutekerejeho arangije mutekerezaho gatarangije araza ibi bintu bipakira mu mutwe wanje ni nkaho yambwiye ngo uzagenda unambwirire nabandi bose ubabwire ko fite umwihariko wanje ntawe dohoye nta nuwo duteze guhura naricaye ndeba Yesu ndeba ukuntu yankunze kandi ndi umuntu wanzwe njyewe ndi umuntu utarakunzwe yego ndi umuntu utarakunzwe mu myaka nabayeho kandi nzi ko ntigeze nzira kuba interenganya ntago nigeze nzira kuba umupagane kubera ko mu bantu bera imbuto kuva nakizwa njyewe nzi neza ko umuntu wese waje kuzisoroma pana babandi hari abantu bashaka kuzirya baziteye imijugujugu sibyo gufata ironji cyangwa ipera sindi buri gereho uko hereza urubuye rigahubuka uko biri kose rihubuka ryakomeretseho sibyo cyangwa ugafata uruntu rw'umujugujugu ukajya gukubita mu ntuza nko muri pome n'urugero uko biri kose iyo ushatse kurya imbuto ari uko ubundi umuntu urya neza imbuto ni umuntu wuriye igiti sibyo akakicaramo cyangwa hashyikira agaca imbuto nta kantu kariho ariko umuntu wese waje kunsoromaho imbuto abagabo baje kunsoromaho imbuto baraziriye n'abagore baje kuzinsoromaho baraziriye muri makeya ntacyo mutima undega mu myaka namaranye n'uyu mwami wanjye noneho nitegereza ukuntu harimo abantu banyanga nkicara nkavuga se ko ntari umunyamazimwe nkaba ntashyaringira ko ntari umugore ukunda kujya mu ngo z'abandi urukuntu mbayeho ntago nkunda kugira na gakungu n'abantu kuko imyumvire yanjye n'agakiza ngira n'ibintu Imana yashyizeho abantu mpuza nabo muri iyi si nimbarwa mpuza n'abantu bakeye kubera ko uku mbona nigisha hano no mu buzima busanzwe sinkunda amafuti kandi waba umunyamafuti naho waba urindi ntago nshobora kukuyoboka kubera amafuti yawe naho waba ufite igitinyiro n'icyubahiro kandi nanone bibaye ngombwa ko nkubwiza ukuri ntago nagutinya naho waba urinde turi kumwe gusa buri wese ngira uko musubizamo shobora kugusubiza nyine nubitse umutwe ariko nkagusubiza shobora kugusubiza nanapfuka amahasa ariko nkagusubiza muri make noneho mbihuje mbona ukuntu abantu bantera imijugujugu ndeba ukuntu abantu bampiga ndeba uko navutse ndeba uko nashatse ndeba gukuza mu itorero ndeba ubuzima ariko ndeba n'imbaraga Imana n'urukundo Imana inkunda nkajya kubwiriza Imana impamagara nari umuntu nanutse nari nanutse cyane narahombanye noneho nkabona n'ukuntu Imana imvugisha kuko njyewe Imana imvugisha intumyeho abantu ikanamvugisha gutya njyewe nayo tukiganirira nta n'uwinumyeho muri ubwo buryo bwombo ko ari bubiri nkabona ukuntu Imana inkunda nkabona ukuntu Imana inyitaho wenda ibyo mubiri ntabyo nagiraga ntabyo nari mfite nari nashonje ariko nkabona ukuntu inganiriza nkabona ukuntu nubwo nari gatoya nubwo narakantu gasuzuguritse k'ibiro bikeya kagakaraga karaba ntigake kisiga amavuta kakamera nka koze kabiri kuko iyo ufashe icupa ry'amavuta ugashyiramo amacupa abiri y'amazi buryo ba woze kabiri kuriya ntabwo ari ukwisiga noneho nkareba ukuntu ngera mwite iteraniro uri kumva kareba ukuntu ngera mu iteraniro Imana ikansukaho amavuta ikanshyigikira ba bantu baje bujuje ibyangombwa ndarantu bujuje ibyangombwa ngo byo kubwiriza ariko mujye mwitonda nta bushobozi mufite bwo guhamagara nta bushobozi mugira bwo kwimika ntimugira ubushobozi bwo guhitira mu Imana ihamagara uwishatse ikora uko ishaka nta nujya yibaza ngo abigenjeje gute nkareba ukuntu ngera no mwiteraniro ugasanga ati uriya mu mama uwo ni wabaga unyobashyo ndi banyitaga kakagore kakamama ndashimira Imana yampaye ibiro nibuze ubu wenda bavuga ko ndi ikigore kuko ibiro 83 ntiwabipfobya ngo nakagore kakamama kananutse kakandi kagakara uko biri kose nta wanyitagakara ko biri kose ntangiye gucya ariko nkabona ngiye mu iteraniro kuko nanditse urupapuro nta wantumiye
bampaye iminota sohuza iteraniro kuzuza iteraniro babakwikijije sohuza hari ijya kubwira ngo sohuza bari kukwikiza nigiye bakubwira gusohuza kubera impamvu nge rero bampaga gusohuza iteraniro kubera kunyikiza katagenda katuvuma ariko muri ya minota yo gusuhuza nahaguruka ngo no gusuhuza nkajya numva mu iteraniro gumamo nibakongerera iminota nibakongerere nanjye amavuta akazi Imana ikashyigikira ugasanga irifungura ryabaye irirambura kandi nta wifuza kumva ko nacecetse hanyuma nanavuga ngo nimuze ukabona hihanye abantu beshi nkatekereza ku mana yanciye iki hari abagore baje baparitse hari abagore n'abagabo babo bazanye genda umuntu wazeze njye ari ibiryo ntabyo ngira ari umugabo ntawe mfite ari inkoni ndakubitwa to ndi umuntu udakirepfo na ruguru hanyuma nza gutekereza kuri Yesu ubutumwa bwaturutse mu bitekerezo ninatekereje kuri Yesu hanyuma mfata umwanzuro mvuga intu uyu mugabo afite umwihariko nta muntu bahuye hanyuma nza kugera ahandi hantu kwigisha ndigisha buryo barokore bagira amagambo aryana kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo nta jambo niri na rimwe ritazajya mu rubanza nubona epfa hakuri kometi baragenda bagatukana nka mugani wa sani ati bongera amapaje y'ibyaha Imana izababaza ngo bari guhima mama Charlene ko bari kongera amapaje baba bakijijwe n'abadakijijwe nibakomeze bayongere hanyuma rimwe njya kwigisha ahantu ndigisha ndahugura ninatumewe n'abashomba banye bicaye bati dutumire mama Charlene undi abantu bagutumye nuko bakumva aho ubushobozi hanyuma rero ndabwiriza igiterane cy'abagore bonyine ndabigisha abashumba bicaye aho ndabigisha abapasiteri baraho ndabigisha abantu barakizwa abantu baraza barapfukama abagore mbarambika ibiganza ndabasengera maze rero ndimo gusohoka bamperekeje kumwe baherekeza umukishyitsi hari abagore ko nge hari abantu bantera ubwoba nk'umuntu utuka mama Charlene ngo yashatse nabi yarandagaye we ntagira ubwoba ko byamubaho ko nabonye abantu batandukana bashaje se ese naho wenda bitamubaho ntagira ubwoba ko abana bazamunanira na wakaburwa amenyo kandi hano ntero ngira ubwoba buryo ndi kwigisha urubyiruko nago nkunda nabanyina nigisha impande zose kuko urubyiruko nange ndarufite ushobora kwicara ku mubyeyi ngo yarize nabi kuko abana be banywa urumogi heje abawe bakazanywa urumogi ruruto rwabiwe banyweye burangira ubwoba umugore arifata nta n'isoni afite arandeba yo mukozi wima beka amagambo meza ugira waduhuguye ni we wa mbere numvise waduhuguye abagore bose bumvise abanyokono bihane ariko ufite defimwe defo yawe nuko nta rugugira ubwo mugabo yari yarantaye vuga iki nta rugufite yego defo yawe nuko ntaki nta rugufite ye iyo tubwira ko ufite ibyo urugo nawe urufite ariko se ubu koko tuzavuge ngo tuzabwirize ko Yesu atanga amafaranga kuko twayagwije ubu se koko mugiye dushonje ntituzavuge ko Yesu agabura no munzara najyaga mbwira abantu ngo Yesu aragabura kandi naburaye mwitonde ntago ari iby'urugo gusa najyaga mbwira ngo Yesu arambika kandi nambaye udukuburano nimuhumure zabishyurira ubukode kandi bari kunkoriraho amabati nabo zayenzu Yesu azatwubakira ingo yubaka ingo kandi ndwekoreye ku mutwe ntitukabe Imana yacu ntikabinda ntitukabe bakabyina batetse cyangwa bitogota tujye tuvuga Imana mu makuba no mu byago kuko nayo iravuga ita umuntu wese wampamije nanjye nzamuhamya imbere ya data sifa kwa Mungu umu mama mbwira gutyo rero Imana yampaye ibisubizo niyo mpamvu abantu ndabasubiza bati yadututse kuko burya ukuri umuntu agufata nk'ukuri nk'uko nawe ari umunyakuri iyo ubwiye ukuri umuntu utakugira abona ari igitutsi aho wahumvise Imana rero yampaye ibisubizo nigeze mbwira Yesu ntibikurikije intabafarisayo ubona nigisha wajya gubonera abafarisayo ibisubizo wamba bari ukamaho bike ko nanjye babamereye nabi bambaza ibintu byinshi yarabimpaye nta muntu ushobora kumbaza ikintu naho yabarindi ngo muburire igisubizo ariko burya n'Imana yabimpaye uwo mubyerenda mureba
amaze kumbwira ngo defo mfite nuko nta mugabo ngira naramurebye ndamubwira nti rero into mugabo sinzi ntago nibuka hano byanditse naramubwiye nti mu ntwaro zose z'Imana twabwiwe gutwarwa gutwara hari intwaro y'umugabo wumvisemo mutware intwaro zose z'iki z'Imana kwizera kwihangana ibintu nk'ibyo muri ziriya ntwaro zose z'Imana z'umugenzi ujya mwiju hari intwaro yitwa umugabo wigeze wumvamo ubwo naramututse ariko buragiye afata amatwi ati mbega umushyitsi twatumiye we nuko mubona hagaze ku ruhimba aratukana icyo ntago ari igitutsi ahubwo kuri kuraryana naho namugize na nuko namushubije ariko nabwo mbimushubije mpita ntongera ntekereza kuri Yesu ndavuga nti ariko se koko ko ari nayo yayo ni gute Yesu atoragura umuntu umeze nkanje abantu bose bajugunye umuntu umeze nk'incike wajya ngo nta muryango ngira umuntu utera kiyikiriza umuntu uhozwa hinduru nkanje nka wa mugani ni gute Imana itahamagaye abagore bazicayemo ya makupre tujya tubona kubiterane bana kigisha ukabona rwose bamaranye n'imyaka kuko Imana ihamagara umuntu nkanje urwikoreye ku mutwe udafite ubuhamya bw'urugo ikansukaho amavuta nyamara ruta yababandi ntago nabura kubivuga kubera iki sanga Yesu afite umwihariko we ibitekerezo bikeye natekereje kuri Yesu nasanze Yesu adatura mu makaro gusa atura no muri sima nasanze nze Yesu adatura mu biryo no mu nzara arahaba sanga Yesu ataba mu bazungu gusa ngo abirabura bareke sanga umutima Yesu afite nuko ateye nta muntu bahuye akomeza rero kumpa amagambo menshi y'ubutumwa ngo nimbwira abantu ngo buryo zabambwirirwe erega iyo atamperaho ngo anyere kumwihariko we ntago nendaga kubivuga ngo byumvikane ariko iyo nigisha ngo Yesu afite umwihariko we mbafite ahantu nabikuye banyuriyemo muri gakeya mbere yuko dutangira reka turebe muri Yohana ibice 14 umurongo wa 6 kugira ngo twumve ubu butumwa bwitwa ngo umwihariko wa Yesu nubundi bavuga ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe ariko turabanza ngo umwihariko wa Yesu Yohana 14 umurongo wa 6 Yesu aramubwira ati ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye ni iryo ryonyine ndi bukoreshe ni nge nzira kandi ni nge kuri ni ibintu bitatu ni nanjye bugingo uzi ko ari ibintu bitatu by'ingenzi ni nge nzira Yesu arababwira ati ni nge nzira kandi ni nge kuri ni nanjye bugingo umwihariko wa Yesu Yesu ni inzira Yesu ni ukuri Yesu ni inzira Yesu ni umuhanda wanyuramo ukagera aho ujya utayobye Yesu ni umuhanda w'umucyo Yesu ni inzira y'ukuri Yesu ni inzira y'umucyo ntago agira indi mebyiri iyo kubwiye ngo nzaza araza ni ukuri kose nta rutangira agira Yesu ni inzira abantu bose bagiye banyuze kuri Yesu akabereka inzira n'ukuri kose ntago bigeze bayoba harimo nange kuva uyu mugabo witwa Yesu twamenyana yewe ndashaka kubwira abantu ko Yesu ari inzira kandi ari n'ukuri ndashaka kubaha ubutumwa avuga ngo afite umwihariko we kandi umwihariko wa Yesu ni utuma tudacogora buryo umwihariko wa Yesu niwe watumye ubona yacaga ku barobyi ati ni munkurikire muzaba barobyi b'abantu ntibane gose yaga bahitaga bajugunya incundura bakamwomeka batanasezeye ku miryango ni umwihariko wa Yesu burya wabakururaga ndamushimye umwihariko we bari barataye abagore babo baragenda bata akazi bakoraga Yesu afite isumaku ikomeye ni umwihariko we n'isumaku noneho hari ijambo yavuze ngo yaje gutanya umwana na nyina
yaje gutazanya umukazana na nyirabukwe. Umwihariko wa Yesu niwe watumaga nsiga abana batanu, nkagenda nkamara iminsi irindwi nari mu rugo. Ariko nimba hari abana bagira uburere, nimba hari abana bagira uburere, nimba hari abana bagira ikinyabupfura, nimba hari abana barezwe neza cyangwa ngo barezwe na se na nyina, n'abana banjye. Kubera iki? Yesu yarampamagaraga ati hano hari umurimo w'icyumweru. Umva, sinajyaga mvuga ngo mfite abana ndakurahiye, nahitaga fata funga mizigo nkabwira Imana nti ngiye kukurerera nawe uzanderere. Icyo koreye yatanderera nari kubabara. Ariko aho mwasezeraniye na Yesu niho muhurira. Yesu afite umwihariko we. Nta muntu nigeze mbona umeze nka Yesu, nta n'uwo nzabona. Afite umwihariko w'uriya mugabo. Ateye ukwe. Yesu ujya gufata umuntu w'umusinzi wabaye buzizi, wabaye buzinzi ajya ngo babamwinitse mu idomoro ry'urwagwa bakamwinuramo. Ntagire akajya kumuterura akamufata mu biganza, yarangiza akamwambura imyenda akoresheje ibiganza bye, akamwikarabiriza n'ibiganza bye, akamwiyambikira indi myenda, yarangiza akamuha mikoro ngo nugende ubwiriza abasinzi. Nta wundi muntu wakora ibyo. Afite umwihariko we. Ukuntu nabonye abantu duteye n'ukuntu nabonye dukora. Umuntu umubwiye ngo genda uhitemo abakozi, yajya kureba abambara amakote bahinduranya, akajya kureba abafite ibizigira. Ni nako byagenze mu rugo rwa Yesaya ubwo Uwiteka yatumaga Samweli atugende undebere, iyo hari umuntu ushaka azambera azaba umwami azanyoborera ubwoko kuko ameze nk'uko umutima wanjye ushaka, ngo haza bashama. Samweli atubanza aruyu, yajya kuyamusukaho Uwiteka ati ntago ari uyu nguyu, ntago ari uyu nguyu. Uwiteka akareba hirya ngo haza ba Rubeni, ngo atoko biri kose mbega umusore w'igihagararo, ngo yajya kuyasuka Uwiteka ati ndakurahiye ntago ndebe uko mureba. Abahungu bose arabazenguruka arabahetura, Uwiteka atarabona n'umwe ashima. Samweli arumirwa, nawe aravuga ati ariko nta kandi gahari, ati hari akantu gahora mu ntama. Rero naho umwihariko wa Yesu bera, akantu kaba mu ntama, nibura atari n'inka z'inzungu, mu ntama mu ishyamba, nibura atari no mu ifamu nk'izi zigezweho. Samweli atatarahagera ntabwo turi burye, hanyuma ngo bagatumaho. Haleluya, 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 ngo bagatumaho. Kaza kanuka ubutamatama, njye nigeze ndagira araza n'ibikote yanyagiranywe, imvura yahuye n'izuba, akana karaza karaza n'inkoni katakarabye batakanyujije muri dushe, karaza ngo Samweli akimukubita amaso, Uwiteka ati nuriya, arangije amusukaho amavuta yo ku ihembe. Uwiteka ati n'uyu nguyu, aramwimika ariko asubira mu ishyamba. Mana ndagushimye Kristo, ufite umwihariko wawe. Umwihariko wa Yesu rero niwe watumye mwihebera, ubu naho wancu ukuboko. Nimba hari ikintu kinezeza umutima wanjye kikantera confidence, ni ukwicara kuri iyi ntebe ndi kuvuga Yesu. Nababwiye nti ba Pawulo iyo baba gihari simba nkiba mu rugo. Iyo baba gihari bari abagabo twari kujyana mu misozi, ntabwo bari kunsiga. Ariko ntacyo, reka mbe nicaye hano kuri Kwizera TV muvuge no kuyoboka Imana n'ahandi, Imana izagica inzira. Afite umwihariko we, nibwo butumwa. Hanyuma ndashaka kubwira abantu babaye ifubye mukumva ko birangiye, ntago byarangiye. Burya yarigwatirije, yanakwibarujeho, yanakwiyandikishijeho, nuko ari wowe utabizi waramuhemukiye. Kandi burya kubera papa Yesu, yaba papa wawe akanamuruta, yaba mama wawe akamuruta, yaba umugabo wawe akamuruta. Hari abantu njya mbwira ngo Yesu ni umugabo wanjye bakanzanaho menshi, ariko ndiyo mutinyuka kuvuga ko Yesu atambera umugabo. Hari umugore wari wumva namusenyeye urugo, yaraje aranyura ankuramo icyaka cy'abagabo, numva ni umugabo, umva nta mafemba y'abagabo ngira.
araza akakumara icyaka impamvu ufite icyaka cy'abagabo nuko utarahura no mugabo witwa Yesu ngo murarane. Haleluya. Ntabwo nzajya nigisha ibyo ntazi nzajya mbireka, ariko ibyonzi ntiwabinkuraho nzajya mbivuga. Afite umwihariko we ngo Yesu murararana mu buriri, ntabwo urarushikagurika ngo abantu ngo baryamye bananiwe rwa gusinzira. Ikintu nabonye gituma nasinzira iyo narwaye inkorora na gripe, ndara nkorora ndara mpfuna. Ariko reka nkubwire, nta kindi cyatuma ntasinzira mu buzima ngo nta mugabo ndi iruhande ngo abantu barimo barantuka, hanyuma kuba mbereye umugabo se ubwo byaba bimazikira. Kuba Yesu yitwa ko ari umugabo wanjye, kuko niwe wabinyimbwiriye, yarambwiye ngo nubwo umugabo agutaye ariko njyewe nemeye kukubera iki? Kukubera umugabo. Yego, afite umwihariko we. Burya ni nayo mpamvu najyaga mpura n'ubukene nkavuga ko Yesu kuko hari umugabo utagira mwiko fubaho, kwambwiye kuri umugabo wanjye amafaranga ari nkahera ku gitanda nararagaho cyabuze ntari kuwite. Koko Yesu urambwira ngo umugabo wanjye koko ubu tugiye nk'aha ngaha, hari umugabo wasanga arara ku gitanda gisaba nkamutera detaye, ariko disiwe ndamushimye cyane, yumvise ibyo mvuga byose arajya arabingurira. Ni ukuri arabingurira. Noneho hari igihe nyebuke wanjye nkavuga nti cyakora Yesu uri umugabo, nta n'umugabo umeze nkawe, kuko burya nta n'umuntu wapfa kwibebeza ku bagabo b'ubu, ntabwo wapfa kubibebeza. Ushaka kuvuga uti mpa amafaranga uzakorera yawe, ariko se papa runa wanguriye iki n'iki, ariko nta maboko ufite. Ariko Yesu ntanyuragira iyo mubwiye ngo ndashaka iki. Haleluya. Ahita kimpa. Mbese ubu turi mu bihe byiza, Yesu ndamushimye. Ndi kubwira abantu ko Yesu afite umwihariko we, naho abantu bose waba ufite bakakuvaho ugasigarana na Yesu, burya arahagije kugira ngo ubuzima bwuzure. Naho waba wicaye ukavuga uti nta muntu ufite uzajyana iyi diplome yanjye, nje kukubwira ngo si ngombwa ko muri ibi bigo biri muri iki gihugu ugira uwo muhamenyana, kubuziranye na Yesu birahagije kuko Yesu afite umwihariko we. Ubu butumwa bwitwa ngo umwihariko wa Yesu, Yesu yari arimo kubwira abantu batizera n'abamupfobye ngo ntibakongere, ngo bamuvuga nabi bamubeshyera. Tabamuvuga nabi bamubeshyera, nimubabwire barekeraho. Iri muri twebwe ikibitubwira ni imirimo yose igenda ikora. Uri kumva? Abamuvuga nabi bamubeshyera nibarekeraho. Yesu ni byose ku muntu umufite, ni umugabo w'abapfakazi, kandi ngo akaba byose ko bafite shinge na rugero. Ntabwo abantu bose babonye akazi ari uko bari bafite ababagererayo. Ntabwo abantu bose bakize indwara zananiranye bazivuwe n'abaganga. Ntabwo abantu bose babyaye ari uko bagombaga kubyara hakoze n'umwihariko wa Yesu. Yesu afite umwihariko we. Njya murebera muri byinshi. Njya nitegereza, najyaga nitegereza kera nkareba abana b'abazunguzayi, nkareba ukuntu umwana w'umuzunguzayi yirirwa atoragura ibyo mu muhanda akarya, ariko nakitegereza ukuntu atajya apfa kujya kwa muganga, hanyuma nkahita ndeba ba bana bo ku makaro bamwe bafite abayaya. Yego, wa mwana woga amazi yabize, hari abana boga amazi yabize ngo batandura bakanywa amazi yabize. Yego, ba mama bajya kubaheka bagasiga bagashyiraho iranje hano mu bitugu kugira ngo badafata ku mwanda wo mu mugongo, babita ngo ni harya ngo roke yaravuze ngo nabana bo mu gikoma cyavoka ngo nabara ngo nabana bo mu gikoma bo mu mbyeyi, ugasanga ye abana b'abazunguzayi birirwa barya imyanda, ariko ugasanga ntibapfa kurwara inzoka, ariko babana bo ku makaro ugasanga bagira gute, bahora kwa muganga ngaho kwa nyirinkwayo ngaho bagiye ku baganga b'abana. Naho nahitegereza nkabwira Yesu ntufite umwihariko we, nizitagira imirizo koko ujye uzikomera isazi. Yego, hanyuma nkihungira nkitegereza nkareba ukuntu hari igihe hari ahantu uba ukabona ukuntu abana bawe babwirwa bakaburara, ariko ukabona ukuntu bafite fresheri ukibaza aho bazikura
ugaheba ariko ugasanga hari babana bamwe nakubwiraga ugasanga bamuha intunga mubiri zose zishoboka ariko kabona akenda kugenda nkuwitura hasi Yesu afite umwihariko we ukuboko kwa Yesu ni ukuboko kurekure kandi kugari afite umwihariko we afite umwihariko we ntubona buriya Yesu njya mvuga ngo abami benshi baba ku ngoma baryamiye amajanja aba cyamiye amajanja benshi avuga tejo bundi hazaza undi hanyuma simburi ariko uyu mwami witwa Kristo ari we Yesu ndi kwamamaza kuna ari umwami ukomeye ntagwe ngoma ye nta ryamiye amajanja umva nta muntu baniganira ku butegetsi nta wamukubita kudeta ninde se wabigenze gute se wamukubita kudeta se waba warapfuye kamara gatatu ikuzimo kazuka wamukubita kudeta baba barakubambye ku musaraba igorogota oya oya waba waragiye mwijuru se tukureba tugakomeza kugarama igicu cyeka kujyana afite ibintu bimugira bimuha umwihariko we muga ngo nta hahuriye nabami nta hahuriye nabatware nta hahuriye nibikomangoma ni butegeka ibintu byose bikaba iyo vuze ibintu byose birumvira afite mu kiganza abantu bose bari mwisi do buryo bafite hano ujya ngo aristoke do ni mu kiganza arakomeye ibyago afite kubikumira ntibizi kandi ashatse no yatanga ibyiza mwisi atanga umucyo yashatse atanga no mwijima ubashatse kicyoreze mukanya nkago guhumye yavuga ngo ntanzi humure nkuko azaritanga turanabimusabye ashobora kuza ni humure akakanya agapfukamunwa kakatuvaho meteri kagenda gukaraba buri kanya bigashira kuko afite umwihariko we afite umwihariko we yaravuze ngo nge ndi alfa kandi ndi omega aravuga ngo ndi tangiriro kandi ndi niherezo ndashaka kubwira abantu bamutakarije icyizere ndashaka kubwira abantu bamugereranya n'abakomeye bakamugereranya n'abanyacyubahiro ngo nimusigeho afite umwihariko we ntawe basa ntawe bareshya ntawe bareba kimwe ntawe bakora kimwe nta n'umuntu utinyuka nta n'umuntu ushira ubwoba nkawe hakorera mu bwenge bw'abanyabwenge agakorera mu hanga bw'abahanga afite umwihariko we afite umwihariko we Yesu ubugwa neza agira se nta muntu ugwa neza nka Yesu nge ndebe bitangaza dukora mu izina rye atari mu izina ryacu kabone ukuna dukoresha ibitangaza mu izina rye tukigira nkaho byakozwe mu izina ryacu ariko nkabana guca bugufi yagize akavukira mu mugore kavuga intuko guca bugufi ibikorwa bya Yesu ni yakoraga hari umuntu wabihina tugapfa twese tugashira burya ni nayo mpamvu ibintu by'ingenzi ni ubyibikiye ibintu yagiye aduha ni nko kutuvunguriraho nureba hejuru y'umuntu harundi hejuru y'inote hari izindi note buryo nta iyo umuntu avuze ngo ni umukire abatarabona abakire hejuru y'inote habaye izindi hari umuntu wicara ati ndi umushoramari akubaka etaje ejo bundi haza hakaza uwubaka irutiye ye hari umuntu wicara ati njyewe navumbuye telefone karasharamye ejo bundi hakaza undi ati njyene bavumburiye etaje muri macya bavumbuzi barahari ariko hejuru y'abahanga hari abandi bahanga hejuru y'abanyabwenge hari abandi babyambwenge urebye ukuntu abantu bagenda bavumbura hari uvumbura akajya ngo ni uvumbura wenyine ejo ndakabona havumbutse ibindi buryo wavumbuye imodoka ntiharazi ko hazavumbuka indege ni nk'uwavumbuye igare buryo arazi ko amata atazaza haleluya n'uwavumbuye moto ntago arazi ko imodoka izaza hejuru y'umuntu harundi hejuru y'icyubahiro hari ikindi hejuru yo gukomera hari yo gukomera hejuru y'inote hari inote hejuru y'ubwenge hari ubwenge hari ubundi bwenge ariko hejuru y'uyu mwami nta wundi uriyo nabonye umuntu utagira ikintu kimuba hejuru nta bintu agira iburyo ni mumoso ntabyo agira imbere n'inyuma nta bintu biba hejuru ye mbese hejuru y'umuntu harundi ariko hejuru y'undi nabirebeye ku binyabiziga niho njya ntanga urugero ndi gutanga ubu butumwa hari igihe cyabayeho bavuga yuko abanyonzi bateza ibibazo mu muhanda barabivuga kandi byari byo bahita bahagarika amagare ngira ngo murabizi ko byabaye
n'uwibeshyaga ari umunyonzi akajya mu muhanda umumotari yamwiyemeragaho ati ko nk'ibi bigenga byajya biva mu nzira kuko yumvise babahumetse ari ko hateye kabiri n'abamotari urabizi ko ari igihe batakoze ntago bari bazi ko bazagerwaho nabo yego ti moto ziri guteza ibibazo hari n'igihe zahagaze yego ubwo rero za tagisi ubu bazitanya katsi duhaga vuba buryo murengwe wica nk'inzara taxi nyakatsi ngo ni nyakatsi mana imbabarire de irasi nyakatsi nayigenze mwigiye kinini kandi yarantwaye hanyuma igiye kigeze niyo yari iriho birashoboka ko yabaga yiceye kuri vola yabona umumotari ko nk'ibi bintu byajye biva mu nzira atazi ko nawe azagerwaho mu minsi mike nyakatsi mva bazigira nyakatsi nakotsi kayo uko biri kose uba hano moto yanyura nyakatsi ntiyapfa kuhaca niko bayita ngewe n'ukujya ngo nyibibutse nge ntago nyita nyakatsi yantwaye igihe kinini mu minsi mike bati izi tagisi mu cyaro bazishakira n'imihanda ubu iriya tagisi yarahana itakandagira yakandagira polisi kaza kwasiteri nayiteye mu birashoboka ko uwa kwasiteri yicaraga akavuga atari ko nkaba ubundi babari he babajya hehe mu minsi mike ariko habahaje iki habahaje bayita ngo iki cya kintu kinini cya KBS kimwe bagenda bahagaze cyitwa shira umuteto imiteto izashira shira umuteto ntiyaje shira umuteto ije haza ritiko tibyo hanyuma abantu twitonde naritiko yitonde sibyo naritiko yitonde nashira umuteto yo ngiyo nabo bagende gake bakore neza kandi banje bubaha Imana wamenya hazaza ibindi se byitwa ngo iki wenda ukuntu mbona Imana yaduhezagiye inaha iwacu kwarahezagiwe birashoboka yuko hazaza n'utudege duto tuzajya tutugurukana di yego rata uko Imana izajya igenda ituramburira ukuboko iterambere rizakomeza rize hari imodoka z'indege uzajya utwara ukabanaguruka hoya zitabaye imodoka z'indege zikaba n'indege nyandege ubundi byaje twari tuzi ko bizaza Imana mu gihe gidutije kubaho impanda itaravuga tuzakomeza tugirirwe neza n'Imana kuko n'ibindi byakozwe n'Imana ntitwabiteganyaga ubwo bashatse kuvuga ngo abantu bajye boroherana shawe kwa siteri gibana neza na KBS KBS nayo ibane neza na ritiko kandi ritiko igireba neza kwa siteri rebe neza umumotari mutara rebe neza umunyonzi kubera yuko iby'iyisi nizunguruka nta wamenye yego ariko niho navugaga ngo hejuru ya Yesu yavuga ngo nta mwihariko ntateze guhinduka ntago ari umugabo umanika amaboko ngo ni mu ntera inkunga afasha abanjye arihagije uzi yashatse kuguha inote yakoresha abakijijwe agakoresha n'abadakijijwe umuntu akayabikuza kuri banki yirukanga akayakuzanira kuko ari we wabivuze iyo yavuze ngo nkuramburiye ikiganza nta wabasha uzi ukuntu ubu bashatse guhina hari abantu bavuze ngo isosi guhiye minshishe bya bigeragezo byanjye bitangiye kuza ngo isosi guhiye minshishe naho zagwamo nayitokora naho zagwa mishishi nazitokora ariko nkayinywa igwa minshishe gutese kandi bitonde mu isosi yanjye hari hakayunguruzo urumva hari wakayunguruza n'ibyagwamo byose byanyura mu kayunguruza ariko isosi yanjye igakomeza kuba isosi iyo yarambuye ikiganza nta muntu wabasha kugihina kandi yanagihinnye nta n'uwabasha kugira gute kugihinura yakuzaniye umwijima imbere nta wakuzanira umucyo kandi yaguhaye nta muntu wakwambura kandi yakwambuye nta n'uwaguha yakuburaniye ntago rujya rusubirwamo kandi yanicecekeye nta wakuburanira naho yaba ari metre gute ni umugabo ufite byose afite umucyo afite umwijima azi kuguhaza uburame